ntugahungabarwe n'imyambarire igezweho gusa wambare neza imyenda ifuza ihendutse kandi iteye ipasi kandi ku bakobwa bwite ku misatsi yanyu mu buryo bwa karemano mutiriwe budefiriza kuko n'ubundi byanze bikunze igira ababera rwose hejuru y'ibyo byose utinya imana ubinyangamugayo utandukane n'ubunebwe bwose kandi usenge bakunzi ba YouTube channel yacu Kwizera Sam official mbasuhuje mu gishingwa ngira ni hawo huwa ni yingi ndabasuhuje cyane kandi mbifurije gukurikira ibiganiro byacu kuri YouTube channel yacu musu uko bwije nuko bukeye uyu munsi tugiye kubagezaho ibintu bitandukanye ugomba kwitaho ukabyiga ukabikurikiza kandi ukabyumva cyane kugira ngo winde stress mu myaka yose kwiherekana ukugenda ukura ku myaka yose waba ufite woda mingi tsishiri samu Kwizera ikaze mu rwego rwo kwirinda stress cyangwa se umunaniro ukabije shyira abana bawe mu ishuri ushobora kubonera ubushobozi umunsi ku munsi uburyo bukoroheye kuko amashuri aheze ntabwo ariyo buri gihe ngavamo abahanga cyangwa abana batsinda bakabona akazi buri munsi gusa wowe icyo uzakora gusa ni ugukurikirana ko abana bawe bafata amasomo uko bikwiye kandi bakurikirana abasomo kodesha inzu ushobora kwishyura bikoroheye ntukabe mu nzu dushyushya ubwoko gusa buri munsi ahubwo wowe gerageza kuba mu nzu ijyanye n'ubushobozi bwawe reka dukore gahunda y'ubuzima bwacu kandi tube mu buryo bwacu zigame byinshi kandi ukoreshe bike aho kugura ibiryo byateguriwe mu tubari cyangwa se muri resitora jya mu rugo rwawe maze uteka ibiryo byawe bitekewe mu gikoni cyawe bisaba amafaranga make kuruta ibindi byose maze uzarye kandi uzumva unyuzwe uzanezerwa gusa nta kindi bizaruta ibyo ngibyo watakajeho ubutunzi bwinshi kandi ukaburyo utanishimye yewe utazi n'uwabiteguye kandi wenda atari na byiza cyangwa se bitanategurarwa ubuhanga n'ibyo ushaka bityo kandi birire n'igihe wabitekeye iwawe igihe wakoresha gureba televiziyo yawe gerageza gusoma ibitabo bitandukanye bivuga ku iterambere rya muntu gusoma bene ibyo bitabo bizagufasha kubona amafaranga mu gihe kizaza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi mu rwego rwo kwinda stress rwose fata amafunguro meza kandi urinde umuryango wawe imibu n'inzoka zo munda kugira ngo wirinde kujya kwa muganga buri gihe hanyuma uzaza umbwire ku iterambere warigezeho nta kabuza ndetse na stress uzaba ufite buri icyo gihe ibi byose uzabikurikiza usibye kurya ibiryo byiza fata kandi imbuto zitandukanye kenshi kandi zihendutse n'ukigana imibereho y'umuturage wawe buri rugo rwose rufite ibibazo byarwo inshingano zawe n'ukwita ku rugo rwawe no kurebera hamwe n'umufasha wawe uko bwahindura imibereho yanyu ku ntego imwe gusa yo gutera imbere no guteza imbere abanyu nihazagira ukubeshya ngo wambaye neza n'uyu cyangwa n'uriya ntugahungabanwe n'imyambarire igezweho y'abandi gusa wowe wambara imyenda imeshi iteye ipasi kandi ihendutse ku kigero cyawe mu bushobozi bwose ufite kandi ku bakobwa mwite ku misatsi yanyu mu buryo bwa karemano mutiriwe budefiriza kuko n'ubundi babera kurushaho n'uwagukunze erega ahora gukunda mu nshuti zawe zose fata urupapuro wandukure zose uhereye ruhande hanyuma urebe ibyo wiyemeje ugomba kugenderaho kugira ngo ugire inshuti rudaka hanyuma izo bitajyanye ushishimu ruhereye ruhande usigaze inshuti nke kandi nziza kandi ugomane hafi zakora mutima zawe zimwe z'ukuri mbese hejuru y'ibyo byose utijya imana ubinyangamugayo utandukane n'ubunebwe kandi usege cyane hanyuma ibyawe byose uzabiha gahunda mu gihe ubyutse umaze gusenga ugira uti ndakora iki ndagikora iki ndagikora kisingikora byose wihindeye guhanyuma nurangiza maze urebe kutazatera imbere nta kabuza rwose uzatera imbere igihe cyawe kigeze n'ubundi igenamigambi n'igenzi nunanirwa gutegura uko wagera ku ntego zawe intsinzi n'ubundi ntakwirirwa ubaza ntuzigera utsinda na gato kuko n'ubundi wateguye gutsindwa gusa gerageza gukora ingengo y'imari y'ibyo ukennye byose kandi ukeneye gukora mu gihe kizaza wowe ubwawe buri gihe kandi niwihanike mu buzima buhenze n'ubundi nta gihembo na kimwe cyagenewe umuryango ubaho mu buzima buhanitse kandi ubuzima bw'akataraboneka kora ibyawe bijyanye n'ubushobozi bwawe hanyuma abandi nabo bazakwigiraho ubundi uzazumbwira ntukarushanwe n'umuntu uwo ari we wese uretse wowe ubwawe intego n'ugukira ntabwo ari ugusana kanaka w'umukire ahubwo wowe iyemeze uti ndakora iki ngiki kiriya ndakireka mu gihe iki n'iki nzaba ndamaze gukora iki hanyuma urebe niba waranabigezeho aho kanaka gusa nawe
uzarinda upfuso ko nguko nubundi ni wowe ubwawe ntabwo uzasa nawe reka byo nibibaho ibi byose dubara kubikurikiza wongera na kandi subscribe ugaruke tukwereke nibindi biganiro byose bitandukanye by'akataraboneka byinyura bwenge bicukumbuye bizagufasha kuba ugomba kuba we YouTube channel yacu Kwizera Sam official ni ugomba gukurikira mugira amahoro nibigisha ciao ciao.